Nshimye Imana cyane ko iduhaye aka kanya, tukaba tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ngo uhaye ikaze wowe unkurikiye. Amazina yanjye ni Pastor Jean-Marie Vianney Tuyishime. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 20, turasoma umurongo wa 35. Katusome mu izina rya Yesu. Nababereye icyitegererezo muri byose, yuko ariko namwe mukwiriye gukora imirimo ngo mubone uko mufasha abadakomeye, no kwibuka amagambo Umwami Yesu yavuze ati, gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Iri ni ryo jambo tugiye kuganira, gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Ibiganza bitanga nibyo byakira. Tujya dukunda kubona ugasanga umuntu arasenga cyane, ariko ugasanga ari ku cyiciro cy'ubukene gikabije. Akenshi usanga tumuvuga tukavuga ngo uriya muntu ngo buriya ntabwo asenga, ngo ahubwo akora ibyaha yihishe, niyo mpamvu Imana itajya imuha umugisha. Ariko nk'uko Bibiliya ivuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye, niko buri gihe dusanga kugira ngo Imana ihe umuntu umugisha, gusenga no gukiranuka byonyine ntabwo biba bihagije. Hari andi mahame ya Bibiliya uba ugomba kubahiriza kugira ngo Imana nayo iguhe umugisha. Iri hame ryo gutanga ni rimwe muri ayo mahame yandi menshi atuma Imana iguhaza umugisha. Rero iyo ufite icyo kintu cyo gutanga, Imana igenda iguha imigisha myinshi itandukanye, ndetse ikaguha n'uburambe. Tabita yarazutse kubera imirimo yari yarakoreye abapfakazi. Yari afitiye akamaro cyane abo bapfakazi. Apfuye bararira cyane baratakamba, bituma Imana imuzura imwongerera iminsi yo kubaho, kuko yari umuntu w'akamaro. Nawe rero iyo ufite icyo kintu cyo gutanga, bituma Imana ikubona nk'umuntu w'akamaro, nk'umuntu wo kwizerwa, kuko hari abantu benshi ufitiye umumaro, bigatuma iguhaza uburame kugira ngo kwa gutanga kwawe kuzagere ku bantu benshi. Aha ngaha ndatanga urugero. Tuvuge ko hari abantu babiri baraturanye. Imana buri wese imuhaye umufuka w'ibirujana w'ibishyimbo. Umwe irawumuhaye n'undi irawumuhaye. None wa wundi wuhaye mbere ahise afata ibiro 50 agiye mu mudugudu aho ngaho arebye abandi bakene arabibagabanyije. Wa wundi wuhaye bwa kabiri we arawubitsa arawugundira aravuga ati, ibi bishyimbo bizamaze iminsi. Arabiriye iminsi iricuma, noneho bya bishyimbo imungu zikabyataka kuko bimaze iminsi biri aho ngaho, akazajya kuryamo ibiro 50, imungu zarisha ibindi biro 50 akabimenya. Noneho rero ukuntu bigenda, Imana iraza ikareba ba bantu babiri, igasanga umwe 50 yarabikoresheje, ibindi 50 abigabanya abantu. Ikareba wa wundi 50 yarabikoresheje, ibindi 50 birapfa. Ukuntu bigenda rero, Imana ihita ijya kuri wa wundi wa mbere igahita imuha ibiro 200. Wa wundi yimuhaye ibiro 200 ahita areba umuturanyi, akavuga ati, umuturanyi ndabona byamukomereye. Agahita afata ibiro 50 akabiha umuturanyi, agafata ibindi 100 akabigabanya abakene, agafata ibindi 50 akaba ari byo wakoresha. Uwo muntu rero bituma Imana imugirira icyizere, wa wundi ubyica akabijugunya ntabyo yongera kumuha, ahubwo biba ngombwa ko izajya ibiha wa wundi, kuko wa wundi niwe aha wa muturanyi agaha n'abandi. Kubera ko afite iyo mpano yo gutanga, bituma Imana imwizera, imigisha yose ikajya iyishyiriwe, imigisha ikayishyiriwe kugira ngo aheho ba bandi, ikanga guha ba bandi, kuko ba bandi nibibaha barabigundiye. Ariko wa wundi biha akabiha abandi, niwe izajya ibihaza ikamuhaza, igahaza urugo rwe kugira ngo asagurire n'abandi. Rero iyo wifitemo iyi mpano yo gutanga, bituma Imana ikugirira icyizere, imigisha ya karitsiye yose ikaza ikayishyira iwawe kugira ngo ari wowe uzajya ugira icyo kintu cyo guha abandi, cyo gusakaza ya migisha ku bandi.
urumva ko rero ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu iyi impano yo gutanga ari impano umuntu agomba kwishakamo kuko ni ijambo ry'Imana ritubwiye ko gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Iyo ufite iki kintu cyo gutanga Imana igufungurira imigisha myinshi kugira ngo udusagura niyo utanga. Niyo mpamvu hari abantu uzabona ugasanga ibintu byose abikorerwa n'abandi, kurya arya ibyo abandi bamuhaye, abana biga ari uko hari undi muntu wabishyuriye imirimo ibaye, mituwere bisaba ngo bamwishyurire. Ubwo rero umuntu nk'uwo Imana iba yarananiwe kumwizera, ahubwo imigisha ye ikajya iyinyuza ku bandi bantu. Ubwo rero wowe iyo wiyubatsemo iyi impano yo gutanga, Imana irakwizera ikajya ikunyuzamo imigisha ya ba bantu bose, kuko ibizi ko iyo ibiguhaye urabitanga. Amafaranga iyo yaguhaye urishyurira abana bawe, ariko ukishyurira n'aba bantu, ukishyurira n'imfura. Nta mupfakazi uburara, kandi wawe hari ibiryo. Iyo ibiguhaye uhaho n'abandi. Iyo wiyubatsemo icyo kintu cyo gutanga, Imana iguha imigisha y'abantu benshi ikajya iyiguhundagazaho ikayikunyuzaho kugira ngo nawe uyigeze kuri baba. Gutanga ntabwo ari ugupfa gutanga. Gutanga hari ibintu bigomba gukurikiza kugira ngo koko Imana iguhe wa mugisha. Ibyo bintu ni byo ngira ngo mbabwire muri aka kanya. Ikintu cya mbere, abantu benshi bakunda kwibeshya ko umukire ari uko ugomba gutanga, ariko siko bimeze. N'umukene burya na duce ufite uba ugomba kudusangira n'abandi, ntabwo uba ugomba kuturya wenyine, uba ugomba kugira uburyo utanga. Hari umuntu ugasanga arimo arasenga yinginga Imana ati, "Mana numfashe ukampa amafaranga nzafasha imfubyi, numfashe ukampa amafaranga nzafasha abakene." Ariko birakwiye ko udategereza ngo Imana izaguhe amafaranga menshi ngo nibwo uzaha abakene, ahubwo ugatangira ubutwaduke ufite ukagerageza kujya uhaha abakene. Kubera iki? Kubera ko niba ufite igihumbi ukaba udashobora guhaha umuntu igiceri cy'ijana, wimbeshya ko igihe uzaba ufite miliyoni ijana uzabasha gukuraho icumi. Ntabwo bishoboka. Burya bihera hahandi hasi, umuntu akaba afite igihumbi akabasha guhaha umukene, umuturanyi ijana, akabasha guhaha umuvandimwe ijana. Nubwo ku bantu ryaba risuzuguritse, ariko ku Mana riba rifite agaciro kanini. Kandi nubwo gitanze ari igiceri cy'ijana, gihita gituma Imana ikugirira icyizere, igahita ibona ko umunsi yaguhaye amafaranga menshi uzabasha gufasha ba bakene. Ugasanga umuntu nubwo yirirwa abwira Imana ngo numpe amafaranga ngo nzafashe imfubyi, ariko n'aka kanya wicaye, aka kanya umuntu agutunguye akakubwira ati, "Nyereka imfubyi iri hafi hano nyifashe." Udashobora kumenya nimwe, byibuze nubwo nta bushobozi ufite bwo gufasha za mfubyi, ariko ukaba ukifitemo icyo cyifuzo, gerageza unazisure umenye aho ziri, ku buryo umuntu agutunguye ashaka gufasha amenye ubu yizuza ahanire. Niyo mpamvu rero hari intambwe ntoya ugomba gutera kugira ngo Imana ikugirire cya cyizere. Igihe ufite udufaranga duke, kuraho duke wigomye uhe undi muntu kugira ngo Imana ibibone koko ufite uwo mutima wo gutanga. Ikindi rero, Imana iyo igiye kuguha umugisha w'uko watanze, ahanini ireba aho wakuye. Iyo dusomye muri Mariko igice cya 12 umurongo wa 41, dusangamo inkuru y'ukuntu Yesu ngo yari ari mu rusengero areba uburyo abantu bari gutura, abona abantu b'abakire bari kuza bagashyira mu giseke cyo gutura, bagashyiramo ibifaranga byinshi, abona abantu b'abatunzi baza bashyiramo, ngo arangije abona umuntu w'umukene araza ashyiramo uduceri tubiri. Noneho ngo Yesu arangije abwira intumwa ze, arazibwira ngo uriya mukecuru umuzi ko ari butanze byinshi kurenza abari abakire bose. Intumwa zirumirwa, none se ko twabonye bari abakire baza barundamo uriya akabishyizemo uduceri tubiri twonyine, gute bishoboka ko ari butanze kurenza abari bose? Yesu arababwira ngo bariya ibyo batanze ni ibyo basaguye, mu gihe we
yatanze ibyo yari afite yaratezeho amakiriro. Rero buri gihe iyo utanze ntabwo Imana ireba ubunini bw'ibyo watanze, ahubwo ireba aho wakuye. Umuntu w'umukire ashobora gufata ibihumbi ijana akabiha umukene, umukene akamusingiza akavuga turakoze, akamuvuga imyato. Ariko Imana yamureba ikabona wa muntu ni nta kintu akoze, nta kintu yatanze. Kubera iki? Kubera ko nubwo yatanze ibihumbi ijana ariko yari afite ibimiliyoni byinshi kuri konti, afite ibimiliyoni byinshi yungutse. None muri bya bimiliyoni byose yungutse, ibihumbi ijana byonyine nibyo akuyemo agatanga. Icyo kintu rero Imana igiha agaciro cyane. Imana ireba aho ukuye. Niyo mpamvu igihe hari ahantu ukuye uba ugomba gukora uburyo bwose bigaragara ko wigomba. Ntabwo uri buvuge ngo mfite amafaranga, ari amafaranga runaka nayungutse, ndagenda nyakoreshe ibyo mara kuyakoresha, ibyo nayapangiye nibirangira udusigaye twasigaye nitwo ndi bufashishe umukene. Uya ugomba gutanga igice kigaragara ku buryo nawe uri bubibone ko hari ikintu wigomye, ku buryo nawe uri bubibone ko hari uburyo biri bukwicira imibare gukuramo cya gice ukagitanga. Mu gihe rero umuntu we ukurebera inyuma ashaka kuvuga ngo watanze ikintu gifatika, ariko Imana yo hari ukuntu ibireba ikabona watanze ikidafatika. Niyo mpamvu rero uba ugomba kwigomwa bigaragara ukurikije ubutunzi ufite, ukurikije ubutunzi wungutse, ugafatamo ikintu kigaragara akaba ari cyo utanga. Hari abantu uzasanga ukabona umuntu agenda mu modoka ya miliyoni 80 ariko ugasanga umubyeyi we nta n'urukweto agira. Ibyo bintu biba bigayitse. Igihe ugiye kugura nk'iyo modoka ya 80 wakabanje kureba, ukareba mu bavandimwe bawe, ukareba ababyeyi bawe, ukareba ba bantu ba hafi, ukagira ikintu gifate kubakorera kigaragaza koko ko wigomye, kigaragaza koko ko witanze. Noneho uku gutanga ni kuvuga kugira ngo uko kutange Imana iguhe umugisha. Ndi kukubwira ibintu ugomba kubahiriza ukabikurikiza. Ikindi rero, igihe ugiye gutanga kirazira gutanga ibintu bitari ibyawe. Iki ngiki abantu benshi bakunda kukica. Bikirazira ntabwo ari byiza na rimwe gutanga ibintu bitari ibyawe. Igihe ugiye gutanga uba ugomba gutanga ibyawe. Hariho ukuntu umuntu bamutuma ukamuha n'amafaranga, ukamutuma genda ungurira ikintu runaka ku isoko ndagikeneye, wakagenda yagera mu nzira agahura n'umuntu ukennye, n'umuntu ufite ikibazo gikomeye, agahita afata ya mafaranga wari umutumyemo akayaha wa muntu, akagaruka avuga ati nayatanze kandi ndabizi ko Imana irampa umugisha nawe iraguha umugisha. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Uba ugomba gutanga amafaranga yawe, uba ugomba gutanga ikintu kiri cyawe. Ntabwo wanyura ku ihene y'umuturanyi iziritse ngo uyizite urugendo uyitange uyiwe umukene, nurangiza uvuge ngo Imana izampa umugisha. Ujya ibyo ngibyo ni icyaha, ni ukwiba n'ukundi kose. Igihe ugiye gutanga, tanga ibyawe witanga iby'abandi. Kirazira gufata ikintu kitari icyawe ukagitanga ngo ugiye kugiha umukene nyiracyo utanakimusa. Si byiza na gato gutanga ibitari ibyawe. Ugatanga ikintu cy'umuturanyi ngo nubwo umuturanyi yanyanga ngo Imana yizamo umugisha. Oya, jya ugerageza gutanga ikintu cyawe bwite. Ikindi rero, niba uri umugabo, gucunga isakoshi y'umugore ugakuramo amafaranga ukavuga ngo ngiye kuyafashisha abakene, ngiye kuyafashisha undi muntu ufite ikibazo, ngiye kuyatura mu rusengero umugore wawe atabizi, nabyo ntabwo ari byo. Ni byiza ko ufata ku yawe. Igihe utayafite wamusaba ukamubwira uti hari umuntu ufite ikibazo runaka reka mufashe, nkeneye amafaranga yo gutura. Ariko kumucunga arebye ku ruhande ugafatamo, ibyo ni nko kwiba. Umugore na gucunga umugabo asinzira ukajya mu mifuka ugakuramo amafaranga ngo ndajya kuyatura ngo ndayafashishe umuntu ufite ikibazo, ntabwo ari byiza nayo. Ni byiza gufata yawe, igihe nta yawe ufite yamusabe, mubwira uti hari umuntu ufite ikibazo cyangwa nkeneye amafaranga yo gutura ayakwiriye. Ariko kuyakoramo yibye ntabwo ari byiza, ntabwo
icyo kintu wagikuramo umugisha kandi uri muratanga ibintu bitari byawe. None ibikindi igihe urugero umugabo aguhaye minerivari arakubwiye ati fateye amafaranga ajya kwishyura minerivari z'abantu, uragiye ugeze mu nzira uhuye n'umuntu ufite ikibazo ya mafaranga ugahita uyamuha ngo Imana izaha umugisha. Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Niba baguhaye amafaranga kujya kwishyura minerivari, yafata ujya kwishyura minerivari. Ayo mafaranga bayaguhaye atari ayawe ahubwo n'ay'abantu, ni minerivari z'abantu. Kubera ko atari ayawe ntabwo wemerewe kuyatanga. Umushinga runaka ugufasha kwishyurira abana minerivari, uguhaye amafaranga, genda wishyurira abana minerivari, genda ugurira abana ibikoresho. None wowe ya mafaranga urayafashe ugiye kuyatura mu rusengero, ibyo bintu ntabwo ari byo. Ntabwo ari ayawe, bakubwiye ko ari ay'abana, n'ay'ibikoresho by'abana, n'aya minerivari z'abana. Yafate ugende uyakoreshe bya bintu by'abana, ntabwo ari ayawe. Ayawe niyo wemerewe gutanga, niyo wemerewe gutura, ariko ibitari ibyawe wikoraho. Ikindi, ntabwo ari byiza gutanga utegereje inyungu. Nibyo koko, iyo dutanze Imana iduha umugisha, uwo mugisha ushobora guhita uza ako kanya cyangwa ukaza ejo cyangwa se ukazaza mu myaka iri imbere. Niyo mpamvu igihe ugiye gutanga ntugahita utekereza kuri buhita ubona inyungu aka kanya. Urugero, ukaba ufite amafaranga nayo wateganyirije kuri buhahira abana saa sita abana bakarya, uhuye n'umuntu ufite ikibazo uhise umuha ya mafaranga uri kuvuga uti buri Imana iriyaranja ica inzira nanjye mpa amafaranga mahira abana. Uya, ntugatange utegereje inyungu z'ako kanya, ntugatange utegereje inyungu ziri buhite ziza. Ugasanga nk'umwana iwabo bamuhaye minerivari ngo najye kwishyura ku ishuri, wenda bamuhaye igice bakamubwira genda wishyure ku ishuri, tuguhaye igice, ikindi gice ubabwire ko tuzagitanga vuba. Umwana akagenda akavuga ati amafaranga ahubwo reka ngende nyature mu rusengero, Imana izayankubira kabiri, none yame mite nishyura ya minerivari yose. Uyu, ibyo ntabwo ari byo. Witanga utegereje kuri buhite ubona inyungu z'aka kanya z'uyu munsi cyangwa z'ejo. Uya, ugomba gutanga uvuga uti Imana izampa umugisha cyangwa se izawuha n'abazankomoka. Witanga wumva ko uri buhite ubona inyungu z'ako kanya. Ikindi, mu gutanga ugomba kugira gahunda, kuko gahunda niyo ituma Imana ikugirira icyizere. Hari ukuntu umuntu apfukama akinginga Imana, nk'ubu hakaba hari nk'umwana w'umuturanyi ku ishuri bamwirukanye, wabibonye ayo makuru urayafite, warangiza ugapfukama ukinginga Imana ukabwira uti Imana nanjye ubwanjye mfite ikibazo cy'ibihumbi 50. Ubwo mfite ikibazo cy'ibihumbi 50, n'uriya mwana bakaba bamwirukanye ku ishuri akaba agomba kwishyura ibihumbi 20, numfashe ukama ibyo bihumbi 70 uriya mwana ndamwishyurira. Ugapfukama ukinginga Imana uti mpaye amafaranga ndayakoresha icyo kintu umubwiye. Imana yayaguha ugahita uyakoresha ibindi, ntuyakoreshe bya bindi wayasabiye Imana. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Niba usabye Imana ugapfukama ukavuga uti mpa amafaranga ndayafashisha uriya mutima, igihe yaguhaye yakoresha cya kindi wayasabiye. Iki kintu ni ingenzi cyane kuko gituma Imana ikwizera. Iyo buri gihe Imana iguha amafaranga ukayakoresha cya kintu wayasabiye, bituma ikugirira icyizere, bityo n'ubutaha ikagikomeza ikayaguha. Ikindi rero, ukwiye kumenya ko gutanga ni ubushake. Niyo mpamvu buri gihe igihe utanze jya utanga ubikwiye ku mutima. Witanga ari agahato cyangwa ngo numara gutanga ugende hariya utangire wijujute wijujute, kandi nurangiza uvuge ngo Imana izampa umugisha kuko natanze. Oya, tanga ubikwiye ku mutima. Igihe wumva ku mutima ntabyo ufite wibikora, igihe wumva uri buyatange mu kanya ukicuza wibikora. Tanga ubikwiye ku mutima, nutanga ubikuye ku mutima nibwo Imana izaguha umugisha. Iri hame rero ryo gutanga ni ihame rikomeye cyane, ni ihame iyo uryubahirije byanze bikunze Imana iguha umugisha. Niyo mpamvu rero ugerageze witoze kujya utanga, ugerageze mu byo ukora byose ntugatume
amafaranga warufite ashira nana macho tanze gerageza fasha abavandimwe fasha ababyeyi fasha abakene fasha imfubyi fasha abapfakazi ujye wibuka no gutura mu rusengero gerageza wishake micyo kintu cyo gutanga kizatuma imana ikuru umugisha kizatuma ibyo ukoze byose bizajya bikunda kizatuma imana iguhaza uburame wakoze cyane kunkurikira uwiteka guha umugisha.